Très bonne étape du Kouboussa, félicitations. Matugira, malgré le pressing de Vitoria, pour Dieu, on a voulu nous finir de nous laisser pratiquement les champs de chance. Ya rakoze baje kwifuriza umwaka mushya ngira ngo nta bintu byinshi navuga kuri match kuko ubwayo irisobanuye kuko warubivuze twakoze imyitozo ibiri gusa ariko twibuke ko abakinnyi wenda bari muri championnat bari active makrebe yabo kandi ngira ngo twagerageje gukora selection tubona y'abakinnyi bamaze igihe bitwara neza muri clubs zabo ariko ushizemo n'abakinnyi nanone wenda bari basanzwe bahamagarwa mu ikipe y'igihugu ariko batabonye umwanya uhagije wo gukina cyangwa se ngo babone amahirwe batwereke nayo ibyo bashoboye tuzongera ngo yari match mu by'ukuri mentally twari hejuru kuko ntacyo twatakazaga muri iyi match twakinaga na ekipe imwe mu ma ekipe meza muri Afurika ekipe ifite deja tike ya Cannes so kuri twebwe twaje gukina nta complex nimwe twari dufite twabwiye abasore ko ni byiza ko ishaka kuba mwiza ukina n'abandi beza so bagombaga kwerekana rero ko nabo mu by'ukuri nabo hari icyo bashoboye imbere y'ama ekipe akomeye nka Guinea kandi ngira ngo umuntu yakwishimira uburyo bitwaye buri umwe wese ku giti cye nubwo wera twari tumaze iminsi mike tutashoboye guhuza byinshi ariko ngira ngo performance wise byari byiza n'umusaruro tubonye ngira ngo urashimishije ibitego byiza ibitego ngira ngo bakoreye tactic marero nkuko warumbajije tuzi ko ari ekipe ikina umupira birumvikana yubaka ama attack yayo neza so ntabwo twigeze dushaka kujya mu block twashatse ko dukora high press ku buryo twashaka ko tubabuza gukina iyo mpira ivinyuma ikajya hagati hanyuma ikabona kujya imbere ariko noneho tukabaforsa gukina impira miremire kandi ngira ngo byaduhiriye kuko batakaje impira myinshi cyane igihe bagerageza gukina impira miremire hanyuma natwe urumva birumvikana ko twagomba gucungira ku ma deuxième ballon ndetse no gukora ama counters kuko bari bafite umwanya cyangwa se imyanya mu binyuma babo kubera ko bakinaga ari batatu inyuma urumva ko rero ama espace yari ahari ngira ngo igitego Muhadjiri yatsinze yaturutse ibumoso igitego Dani yatsinze ngira nanone urabona ko ni n'ahantu hari free space sugira aramukinira then nawe akora finishing ngira ngo rero tactic matwari beza nubwo nanone tutavuga ko ekipe ya Ginitari nziza mu by'ukuri yaduhaye akazi yaduhaye byinshi byo gukosora yatweretse urwego rwacu ariko nanone abakinnyi bacu nabo muri abashimira ko bagerageje kumva consigne ndetse no kutagira ubwoba no kutagira igihunga kuri ekipe nka Guinea ya ibi nibyo tubura nyine buri gihe nuko nyine umuntu abivuga we n'abantu bakagira ngo n'urwitwazo bitewe n'ibyo aba yabonye umusaruro utabonetse ariko dufite abakinnyi beza benshi ariko nta handi wabarebe nta gushoboka umukinnyi ushobora kuvuga ngo ni mwiza muri Rayon Sport ngo uvuge ngo birahagije umukinnyi mwiza muri APR ibyo ntabwo biba bihagije yego bishobora kuba bihagije ko yahamagarwa ariko ntabwo bihagije ko ajya imbere ya Senegal cyangwa imbere ya Cote d'Ivoire kugira ngo mushakeho umusaruro w'amanota kuko hari byinshi utaramubonaho ariko nk'ahangaha ngira ngo umukinnyi nka Adolphe yabiyeretse oya ko yagiye yakinnye match nziza umukinnyi nka Clement yakinnye match nziza ariko ibyo ntago nta handi wayibonera atari ahangaha so ngira ngo ni resulta idushimishije ni performance idushimishije ariko nanone tweretse urwego rw'abakinnyi bacu bariho ariko nanone wavuga ko bagisaba byinshi ni byiza turatsinze ariko tubonye imikino nk'iyi myinshi twabona abakinnyi benshi twabona mu by'ukuri hari imyanya myinshi cyane igenda ugura abantu n'abakinnyi ariko kubera ko tudafite henshi ho kubabonera
rimwe na rimwe nk'abatoza hari igihe ugendera ku byo usanzwe ufite mu mutwe wawe. I think Guinea is a very strong squad. It's a very good team. Yeah, we respect them, however. Sometimes football is like that. You play well, you have good players from all over the world. But when it comes to the 90 minutes, it's a different story. So, yeah, congratulations to them because they are qualified. We will watch them on TV. But I think we are proud of how we played. And I'm sure they also performed well in the AFCON. And besides the win we had, they never played bad. They didn't play bad. It's a good team with individual players. I think, we respect them for that. My French is... It's difficult. I don't want to kill people's language. I don't want to make genocide. Yeah, for sure, it is very competitive. And I'm telling you, leave alone this result, leave alone today's result, Guinea is a competitive team that is also among the favorites for the AFCON, yeah? You're welcome. Yeah, ngira ngo mu by'ukuri bari bazi ko nta muntu umwe bahikizere nico cya mbere nta numwe warubizeye mu by'ukuri namwe murabizi nababivuze kandi koko namwe ntabwo mwabeshyaga niko kuri ko ari guhari kuko urebye ku rupapuro nta ni ibintu bibiri bitandukanye so ngira ngo rero icyo kizere no gukina nta pressure burya nabyo birubakwa ntabwo bipfa kwizana so ngira ngo na ekipe yacu nakwita ekipe yacu A igiye ibona ama match menshi nk'aya ngaya atariho pressure y'amanota then izo automatisme akazamo ayo madeshena yakavamo bakora amakosa bakayakora ariko uvuga ngo ntago nzasubira mejo ngira ngo nabo hari igihe bazakina bakirekura nta pressure ariko akenshi uzasanga ekipe yacu igihe cyose preparation ikorera mu marushanwa nyirizina ahigomba no ku delivering aho rero urumva ko ni ibintu bibiri bitandukanye n'aba ngaba kuko nta qualification bashakaga nta manota barwaniraga ni ekipe iri lokali kina na 99% y'abakinnyi baturutse iburayi mu mashampiyona akomeye so urumva kuri bo they had nothing to lose for sure. No, n'abakinnyi beza mu by'ukuri kwa ko n'igihe twabahamagaye ntabwo twabadutagaho ariko nanone ntabwo uko ari beza bose wabashyira mu kivuga icyarimwe kandi ntabwo buri match wahindura ekipe so ngira ngo ngiye kuvuga gutyo naba ndi muri regrets ntabwo naba narabaye unsure of my decisions ariko no kuba twarabahamagaye muri icyo nje nuko twari tubizeye ahubwo nanone no kuvuga ko ni question yo gusa ya chance yo kuvuga ngo ikivuga ngicyo show us what you can do. Yeah, ibyuvuga nibyo ibyuvuga n'ukuri ngira ngo gusa ikintu cya mbere wenda
ntago ni mubayihagaritse nta nubwo wenda nari mu bafashe ibyo byemezo gusa iki ya my personal view nuko ubuzima bw'abantu nico kintu cya mbere always bizaza mbere y'ibindi byose songira ngo abafashe iyo decision byo byose ibyo bahereye ho ibyo bashingiye ntabwo umuntu yabyutse gusa ngo ahite afata icyemezo gusa icyo nizeye nuko wenda itazahagarikwa nkuko wenda byavuzwe igihe kinini wenda hari byo bigomba gukosokamo kandi twakwizera ko mu byukuri bizagenda neza gusa ihagaritswe byo ntabwo byaba ari byiza birumvikana ariko nanone ntabwo twavuga ngo ibyemezo byafashwe byari ibyemezo byari bihubukiwe n'ubwo igihe icyemezo cyose gifashwe buryo aba hari impamvu ya ya ni byiza ngira ngo Brassari yayidefanze neza yayoboye bagenzi be neza kandi na discours yatanze muri vestiaire ngira ngo yari discours yo muri deri wenda character ye ni umukinnyi utavuga menshi cyane ariko nanone ntabwo kuba twamuhaye leadership uyu munsi ngira ngo nabitekerejeho nta muntu nagishije inama narebye muri squad yose dufite ariko nanone ndeba nicyo tumukeneyeho n'umusaruro yaduha numva ko kuri camp yatubera umukapiteni kandi nanone burya ni byiza ko abakinnyi bose ubonye abakinnyi bose baba lideri byaba byiza kurushaho so ngira ngo nawe agomba gutangira kwiga kuba muri lideri kuko si byiza ko akomeza kuba umuyoborwa nawe agomba kugira igihe nawe akayobora agafata ibyemezo nkuko yabifashe nkuko wabonye yitanze kugira ngo rero ni ibintu ntanatinzeho cyane ya murabizi ko squad twayitangaje umunsi wa kuri june yabaye ya nyuma icyo gihe Bugesera yakinnye na Kiyovu ariko twari twamaze gukora selection mu by'ukuri so Cedric yaje kuvunikira muri iyo match yaraje abaganga baramuasesinga babona byibuze afite nk'ibyumweru bitatu hanze so urumva ntabwo twari kumukomezanya muri camp niyo mpamvu utamubonye cyangwa utanamubonye umunsi Jabel nawe mu myitozo yagize groin injury nawe urumva ko ariko ntabwo bikabije niyo mpamvu tutashatse kumurisika uyu munsi ariko ameze neza turizera ko wenda mu minsi ibiri wenda bizagera kuri match ya kabiri yamaze kurekipera neza ya birumvikana imikino twongera byinshi yongera experience ku bakinnyi bacu yongera iyo confidence mu bakinnyi urumva ni dufite umubare munini cyane w'abakinnyi twahamagaye bashasha so ni byiza ko nabo bumva uko umwenda w'ikipe y'igihugu uremereye iyo pressure bayihandoringa gute imbere y'ibihangange icyo nakwishimira ni uburyo bari positive mu bintu byose bakoze ntabwo bigeze bubaha gine mu buryo bumwe cyangwa ubundi wabonaga ko ari abagabo bahuye n'abandi bagabo so icyo nacyo ni ikintu cyiza cyane twakuye muri iyi match kandi tugizera ko nanone match ya kabiri tuzabonamo ibindi byiza kuko twatsinze nibyo ariko birumvikana ko match ya kabiri gine nayo izaza nayo ishaka kugira ngo ihindure resulta kugira ngo nayo ijye muri kane byibuze ifi iri motive abakinnyi bari motive morale iri hejuru urumva rero ko nanone ni indi match izaduha kureba abakinnyi bacu bahagaze gute mu by'ukuri nyuma y'insinzi bashobora guhanduringa gute ibyo byishimo byabo cyangwa se iyo excitement
Yeah, tuzagerageza ntago nabye ntago nabo nabemereje na kwijana kuko nanone objectif suko duhindagura abakinyi bose kuko bakina aho tuzabona biri ngombwa tuzahindura ariko birumvikana ko match ya kabiri tuzabonamo umubare munini cyane w'abakinyi batakinye.